umusungu yabuze yabuze inzu tujyana mirimo ibintu ho siporo niho gusimbuka amase ukaba mu matoto ntabwo bishoboka n'undi hari abaperezida benshi na ruhare y'abantu b'abayobozi bagiye bakomeye kirazira gukoresha videwo umunsi uzakurikira nk'iminsi itatu tuzavugana n'ingeraho mu rwanda oya oya niwe guhamagara kuri videwo rwose no ku ruhande rwanjye maze hepfo hari abaperezida bari muri afurika barimo baraganira sawa beye uje kurenzaho soreye ibyo mbaza bigira umupaka ntugasabe ibyo utakoreye ujye ubanza ukore mbere yo kugira ibyo usaba n'ibyo ukeneye warabikoreye ukabyizigamira ariko niyo mpamvu uri hano wari wabona imodoka yako itagira amavuta uransaba kuzuza inshingano z'urugo z'urukundo ruri hehe wakoze iki ni iki wakoze gishobora kunteramo umutima wo kumva kuri umugabo ibyo ubanza uba umugabo wuzuza inshingano z'ubone kugira ibyo ubaza reka nzuzurize hano reka nkubwire wakuroze ntiyakarabye uzajya n'umubwira kurogore ubanza usubire kuri gahunda ntabyo mfite reka wa mugabo uri kumbaza iki hari ibyawe mfite niba utarabibonye warasibye niba utarijuse uzajyanira aho ngaho kose wanditse uranshakaho iki uranshakaho iki wampaye amahoro wahabutsamo mugashaka gushyiraho nagenda inzara ntabwo yaba iri kumperegeta gutya wambona ayo masanti yewe ushaka kumva iki gikora nagenze ndabona reka wakwiyeranjije n'uyu n'umugabo kuko niyeranje Ne oldu? Pifi. Hayır kuzgun mu setsa?
ndagenje mwana wari ukore mifuka aho ngo yigiye ku mudugudu ngo ufatanga ibiro ngo babemereye ngo mwisiba mitabwira umuntu eh hano ngane hano ndahaba ndaje kumwira ko mpaba rese waba nkane iyi nzu nta muri ba muri cyo kimwe kimwe muze mwinje mure kandi kuko iyo binje bari gusanga nacyo na kimwe kirimo aba nyine mu mudugudu ibi bintu zo nyahanga basore yabibonye yagutuka kandi babibonye yagutuka urabizi ko ngimpura nshaha gukingira ikiba bakuye ngo batakwiruka cyangwa baguye mukira uvuga utyo kubigenza ibintu ngiye kwifata ukumva ngiye mbabwire ko nari mfite amafaranga make nkabihaha abitwaje bijyana he ngiye mbabwire ati uzi ko uzi ko ngiye ibintu biduhije ngiye nkafata akaguru k'umukobwa icyo mbere se nyine isimu k'umudugudu kamwe nkamufata akaguru mpamvu mwatubariye nkanarira umudore ko twiyejwe n'inzara inzu tubamo byonyine turi mu rwego rwo gufasha abantu nka 20 muri uyu mudugudu bitewe n'ahantu tuba aha mwaretse gupfirifiye nabazi mwashaka kuba mu nzu nkiyingiyi ese ubundi bajya kwibariza twabuze amafaranga guha cyangwa nuko twimutse bihuhu mwayabuze nyine uze ngo ngiye nsabe n'amasabe n'amasafuriya rero kuko byose twabitaye muri ya nzu ibintu nabyo bisabe se babiguhereza mwese muri yemera ubu ntabwo burayi naburayi ko nabura mwaka twabuze amafaranga twabure kuba ko ibi byose byose ntabitwazanye ujye nkubwiye n'ibyo urabyemeza cyangwa ntabyemeza ugende bakwirukane bamutuke urabizi n'ubundi gukorera abantu wewe ngenda nkubwiye ngo ngende ndetwe kuri iyi ngo ngende bimvuge ariko niba bari buze gushima ese njye sindi bugushimire baranshima se bashobora no kuruka ariko nawe bafite abadayimoni ubundi bajyaga mu isibo kumara iki nzana ibyo telefone ngwino se nyine ese niko guteye se nyine nakubwiye unose uravuga ko yeguha wambaye kwa igisubira kuri iyo fata aha ngaha si i Kigali usunde ni ibiki ibishyimbo dutegeye ko indimi tugende rero akose ko umuntu atakanzira ese nibyo muvuye rero ngiye guhaha yavuze ko nubwo ari cyashya mu mutwe yangira hari amafaranga make nari mfite sinari gutuma nani hari amafaranga make nari mfite sinari gutuma nani twaburaye nawe bize ese nari mfite amafaranga nari mfite kuri mobile money muhashye si ibiryo muhashye ibiryo kawunga n'ibishyimbo yewe nuko murakoze mu rusimbwa ebyiri mu rusimbwa ebyiri rwose ntako mutagize ibyo ebyiri mabuja imbwa mabuja mbese mutazirusa mugize neza cyane sami aho gusa turabitekereje ntagazi hano ntambabura tugiye gutashya none ndanira ntebe ibyo ni bike ibyo ni ibyo ikawunga uvuye niyo tuvuye gufata niyo tuvuye kugura niyo tuvuye kugura niyo wabihashye bi washye kawunga gusa se ese amafaranga wampaye niyo si ikawunga urayirumanga urampaye angahe bro muzanye kawunga gusa n'ibishyimbo n'ibishyimbo mwese ko mutihuta ngo mubiteke mugire vuba tubiteka si hari gaze hari amakara hari imbabura hari iki mwese ubwo mubizanye nta makara muzanye ubwo mubizanye gukora iki mubizanye gukora iki kubiteka mubiteke nyine tubiye ntasi tuyo gushaka inkwi mwese ntabwo mwaba muzi aho muri gukura amakara izo nama zose murinde mukoreshereza ahangaha mwagiye guhaha muzi ko mudafite uburyo muri guteka ntabwo ari we wari kubaza nababwiye ngo kandi nakarangije igisigaye n'amamoto wuje wikora utazi ko uri buteke nimba nabi nta gazi ihari nta n'amakara ahari mureke tubijyane mu baturanyi babidutekere tubigarure bihiye hari uwo wagiye kuyagurira se saha hari hari n'imbabura si hari ahubwo dushyiraho amakara si ubundi ubwo ngubwo wabitekeshe bikazemeze gute
abaturage wa ndo nibo uri bushye nabo yari nabonye abatipe benshi njyana muri ukayitse nabonye nzi urarenga kuri jewe se waje gushaka inonzo kubyo iyi nzu ko naje mu nshuti n'abavandimwe ahubwo bizanjye kubitekesha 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 nyo wese wabijyana bikaza bihumuramo inyama bihumuramo inyama ngiye kubunga kumunga njye nayo iteka paka nduka mandazi ako urumva uyu nguye ajya gutekesha so nahubwo ngiye nje kubitekesha kiri yewe ukuntu umeze nange vuga uburebure kandi ntabwo ufite reba watebeje usotse muri iyi nzu ya etaje ugiye gutekesha ikibazo se kiri he ahubwo se aho mbese ubu ngubu uzi ko hari abavuze ibiryo ariko muri iki gihe ubwo se nuko ugenda tugatekesha tugatwara igice kimwe n'agatwara ibi kandi sibyo ubu ngubu wagiye kubitekesha yatekesha ku buryo byaze bumura nk'inyama maze kwibariza ubwo umukozi abandi n'ubushye bintu bishyimbo akajya kubicanira akagera mbese ko yari kubwirirwa ariko njyanye kubitekesha ko njye ufite experience n'ibyo kujya gutekesha mu gasozi uzi ko muri iki gihe ugenda ibiryo ugasanga mu ngo ni bake barya noneho mugize imana njye ndabifite mu rugo rwanjye mbese ko bifite nyine byizanye ariko wareka nyine ko aho utamenyereye byizanye se byizanye wowe nturi umukozi wanjye nyine njye naje mbitwaye ariko rero bosi ubundi nta bantu bigisaba kitabereye njye mbe imenyereye guseba ndakubwiye ati nijye ujya kubitekesha uri kunyumva njye ndajyana ibiryo njyana ahantu batabifite ceceka ntukamvugiremo ndajyana abantu badafite ibiryo ngende batwara igice nanjye nzana iki we bizana ahubwo ngende nihuta ahubwo mwoza amasahani ese bizane byo nibyo bishyimbo ariko bosi bari kureka igisabo njye igisabo kirambera ngo bamanze ndebe nyitegereza doreba mube muhanagure ntabere gusaba se doreba ndeba neza unyitegereza igisabo kirambere njye bako ntabwo kikubereye mube mwozi mwe mwoza amasahane ndaka unaze wabijyanye ariko ndabona abana bitewe kuko bashaje umusaza wanjye ntazase kutanshaka boko mu gima mukina muri uyu rugo abaje bano gira ikibazo rega bano gira ikibazo ko bose abijyanye ari ngo uvuye aho ngo ntabisobanuro nshaka uzwe bwo gwambira ugiye kuri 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 kira bijo mvi imbere kuyanda nuzera uzi bita delivery bazanye kujya kuri moto cyo guhaha wenda nka abisobanuro nigeze nkusaba ugamagara nka abantu bayinda wampaye amahoro mu mutwe ukampa umwanya wo gutekereza ibyo nyine gutekereza ni kurwana n'iki ufashe gutekereza yakwishe ayi awukari ni nifu nifu aga no mezite se nzira ntakwishe mba nagutekereje ugura umugabo mwiza tibare ni umugabo nkanjye w'umukire naza nzanye amafu mu muhanda mbese ubukire buvuga kwibagirwa umuntu ukunda niyo mpamvu nkwibutse nyine narebye twahashye twarahashye mu rugo ibintu biruzuye twahashye ifu n'ibishyimbo gusa nta n'imiceri irahari icyo utabuzanye umuceri se nta n'imiceri nari nzi ko uhora uyifite nawe warashize se nzakuzane warashize uzanzaniye n'inkoko iriya ndwara y'ikiba twariteguye noneho icyansekeje ni ukuntu madamu wanjye rwose yambwiye ngo tugure n'inkoko ndavuga n'inkoko twahise dufata ikiraro cyayo dufata ikiraro kimwe tugenda ku muturage wari utunze inkoko dufata ikiraro cyayo turagita tukijyana mu rugo ariko none ubu noneho iwanyu wuzuye imijwi ndetse kandi kubera icyo watekereje kunzanira kawunga n'ibishyimbo gusa cyabyari bigiye kubapfana uravuga uti kange ntikire ketchup icyo utanze ni inkoko kuki uba utekereza gutyo ko mbese kuki ari byo wazaniye utekereje n'imiceri nzayikuzanira ubutaha ahubwo ni uko nakuzaniye icyo utaruherutse kurya ibintu twe turabifite byinshi cyane nta kibazo sheri wakoze no kunekereza pe nta kumba ntagize ahubwo se muri iyi minsi abantu bafite umutima ni bake we turi bake ahubwo se wabijyanye mu nzu ukanateka tukarya
Hano hari imvange. Batetse imvange? Si ukuri kubira ibyundwa we. Ashyushye. Warabyibushye asigaye bakwitaho bihagije. Arashyushye byata. None ujye kukuramo? Ushaka kunjyanira mu cyumba nyine tuze nze kuwusanganya. Ariko wowe n'icyumba shaka. Nawusangayo ntashya. Ni nta n'undi buwambara. Ya nikirinda shaka wowe wenda umuntu ari kuyireba ajya abona amakaguru k'inkoko. Ikintu kimbabaje ni biriya biraye nahashye. Ubuse amafiriti ntazatumera mu nda we? None musigaye murya amafiriti buri segonda. Ahubwo reka nkubwire. Bino bintu uteke turye. Oya ntwaza. Senda twari ibyo bintu wowe uzi imbokobo. Ngwino tujye kwicara hariya ngo utamike imvange. Imvange? Samenya! Nzana iyo telefone nziza aho ngaho. Nzanira telefone nziza aho ngaho mu nzu ku ntebe. Gira fasi ibyo uzananye. Nako aho hasi ku makaro. Ebe se ko twazitunze aho twari tukirisha. Erega iyo wahoranye ibintu n'ubundi uhora uzi yuko ukibifite. Ndayiho nta uranzirikana. Ubuse hari ahantu ujya ubona keza ubwo bakugaburira wowe? Ntacyo na ka kawunga ntibuteka kaza kuba karyoshye. Nakuri buteke. Yabitekesheje. Cyagenze bite ko yagiye muti wa mperezo ngiye ko ndumva rwose ngo yagiye ku moto. Mwenye imvange nyiriye ngeze hano. Ubu ntabwo ugira iyo imvange se? Umuceri wanjye hariya, mbye na sore. None nyine sore yazi guteka ibintu. Ntabwo ari kiburi bake bake. Wowe ni bimwe ariko nijye wabimubwiye. Ni umuceri, ifiriti, inyama. Kandi ubwo kumva ko wariye neza. Niyo mpamvu ureba ukuntu inda yawe yabaye. Ku ruhande urya amavuta. Ku ruhande ndumva haba harimo icupa rya atira rya sha utahe wihagiye. Ejo wahamagaye umusaza wawe. Namuhamagaye nanarushye. Usutse angana ko umuhamagaye. Ariko ubundi ni kuri iwanyu babareze. Waje kudusaka mu tuta kubona. Nababonaga ntese ko nawe ureba. Ariko warubona n'uko. Zikano washaka kutubona turi hano hantu baba batuma etaje kandi etaje nzara yenda kutwica. Uziko kutwa nano umuntu wo mu nzu wenda y'igitwe kimwe y'ibyondo ariko wariye. Uziko yari kumpereza. Uzimpereze. Tujya no mu cyumba uzimpereze. Kabikanga isurira mu cyumba cyanjye. Ariko se wowe ntabwo uzumva ibyo nkubwira. Bazumare kurya ubundi ibindi tubivugane. Ndakomereza ariko. Ntaza gukomeza niturangiza bityo. Ujya irya uhage, urajya mu cyumba z'intambara gufite. Ukeneye ziguhinga. Ukeneye ziguhingagura. Wenda izi mbaga. Warahindutse se? Iyo umuntu agiye akagenda muti wa mperezayo, byibura atagize n'impuhwe. Zabo yasize nta n'ubwo yibuka ko byibura afite n'umugore w'ikizungu. Ndashonje kwa n'inzara. Sinzara nimara kumpotora. I'm not sure if you're going to be able to do it. Kecha ni sa cyane ako ya kecha. Izi kare ku mpereza uze no kuzima. Sinemero ko yikura hidaciyemo.
mbere ngerageze ya mashuri cyatangiye kuguhamagara nende se cyaye ubona wazira bimereye yamvuye regana vo nasize nguze inkoko natumye amenya nase niwe uyibaga oya bayibaza ahubwo ari he yagira ngo tujye ku meza ko nasi naye igikonje nawe musanga gasenda babaye batarakaje kuba yicyuhije yagaga kuma aho ngaho banduye ahubwo zimvanje arikerezo ngizo mbona washyira inkoko oya kanireka mbora nanjye mwite kuko nawe ntabwo utageze inzanira ibiryo wanekereje nanjye reka ngweke ngarazi imerezi zingana mu cyumba tureke ibyo byose akira abandi ubona imbaraga imbaraga ariko se ngo nawe se wakwitabye aya mwihorere ngo nisoreye cyangwa n'abandi nisoreye rimwe tujya mu cyumba akira umwana rimwe sindi kukwinginga ndi kuguha keya rwose ako ugira romance muri wowe nahuye mu cyumba rero hasi muri cyumba hasi mu cyumba nakuyemo bamenya bamenya oui ngo nige kuroma ndi gukoma zahena ukagenda muti wa mpereza yo byagenze gute ntago usi ibintu byambayeho ibikitse byakubaye kuko nabaye ngiva hano ngeze hari imbere bakadufata ngo kubera ko nta dupfukamunwa kadufite ngo babafashe badufashe nye ese ko mbona ko amaso yawe yatukuye ni ikihe kibazo wagize sheri n'inzara yo sheri urashonje sobiri uzi ko batwicaje hanyuma byandi nari mfite nkabitereka hariya bakamba ngo mbitereke hariya umugabo mitoni yaranje guhamagara byo telefone ye nkasanga iriho n'ose telefone nari kwitabane kandi banyicaje nkari kandi tari iriho ubwo ye ntiyari iriho nyine ubwo yageza iva naho ko yako namareza ubwo ntiyari gukunda niko kugenda rero ndicara ibintu nabisize mbireba gutya rwose ndavuga nti aho kugira ngo nzire akabunga na kwigendera nge ndagenda mu bavandimwe bantiza kano karo nange ubwo niyo mpamvu ubona nkambaye niyo mpamvu Use nana ubwo yibukaga ko wasize dushonje yutibutse ko wasize Nese gye nari impaze aho nani cyane nari Nanubwo byibukumbura n'umugore wawe nago nkumbura Aho nani cyane se gye nari Nago uzi ukuntu batwita ubu ngubu ndi kumva indafatanye n'umugabo wabo ndi kuyinjira Ese kwa maso yadukuye wabaye Ngaho Sinumva turi gutura umubiri w'ibiryo